byafashe indi ntera badasobara kubita abantu hari amakesi avuga y'abantu bafatwa ku ngufu bikozwe n'abasirikare donc ubona ko ari ibintu bitagize bitameze neza kandi rwose ariko simbura gushima ku rwego rw'umutekano ari rumwe mu nzego nziza mu gihugu zihagaze neza ariko byagera ku batavuga rumwe n'ubutegetsi tukashyira akabazo kuko barapfa bakabura irengero ugasanga nta banketa akozwe ugasanga ntago ari abantu bacungiwe umutekano nk'abandi banyarwanda bose muri rusange niyo muri 2020 noneho wa mugani twizere ko noneho vena bayisenga waburi wirengero tuzamugaragaza noneho ntuza Théophile ntirutwa wafunzwe wagabweho ibitero n'igico cy'abantu n'igico cy'abantu bakamugabaho igitero abo bantu ntibafatwe ngo bafungwe none hagafungwa hagafungwa wo bagabye igitero none nkibaza ntago abantu baba bafitiye bitewe na politike yanyu ntago abantu baba bafitiye ubwoba bavuga batari ko aba bantu nubwo bavuga gutya bati wenda umuntu wese mu gihugu wabuze umuntu haraba hari ubwicanyi bwabaye harimo genocide yakorewe abatutsi mu 1994 n'ubundi bwicanyi bwabaye abantu bavuga batari ko ubwo bwicanyi bwakozwe na bande ese abo bantu babaranabugize mu ruhare bari mu butegetsi nibashobora kugira impungenge z'uko umunsi wenda DALFA Umurinzi agiye ku butegetsi yazababaza ibyo bakoze mu byukuri ibibazo abanyarwanda bafite ko birimo nayo mateka abantu batanavugaho bahisha mu byukuri niki murakora kugira ngo mwumvishe abantu mukomvenga abantu ko mudafite gahunda yo kwihorera cyangwa se abantu bagomba kuza kiyo politike yanyu ariyo mushyize imbere nabazaza batwumve batifuza kutugana abantu twemera ko baza mu ishyaka ryacu n'umuruje mu ishyaka ryacu ataje gukora politike yo kwihorera kwihorera ntabwo twemera umuntu uza kuko hari ikintu kibi cyamubaye akavuga ngo nje kwihorera no ntabwo tujya tubakira twakira abantu baje bashaka impinduka zo mu zinyuze mu mahoro icyo abarwanda shyaka bacu rwose barabizi ko politike yacu dushyize imbere ari politike ya no violence duharanira ku gihugu cyacu kigengera ku mategeko tukanenga systeme administrative ntabwo dutera ibuye uyu cyangwa kanaka niyo mpamvu tuvuga tuti FPR n'abari hamwe nayo muri guverinoma bagakwiye guhindura systeme y'imitegekere bakoroshya bakareka ntabwo tuvuga FPR gusa tuvuga n'abari fatanyije nayo bakemera bakumva ibitekerezo by'abandi bantu batumva ibintu kimwe nabo ntibabikange nk'abanzi hanyuma njyewe warumbajije uti nk'umuvugizi ntago donko kuko batari banzi cyane byarabatunguye n'abantu benshi bati haje kugambanira ishyaka ntago bibura abandi bati ni Robert Kajuga Kajuga rwe ntekereza ko muzi wayoboye interahamwe baturiya ni interahamwe ije kugira gukorana n'abajenosideri bashaka kugarura jenoside byabaye mu gihugu n'abamara impungenge ntago jenoside yakorewe abatutsi abaye mu gihugu cyacu ndetse n'ubundi bwicanyi bwibasiye inyokomuntu bwabaye muri kino gihugu bwatwaye inzirakarengane z'abantu batandukanye muri DALFA Umurinzi twemera ko icyo dushyira imbere ari ubutabera ubumwe n'ubwiyunge kandi tukizera ko umunsi umwe abantu baziyunga buri wese wabuze uwe akamuririra hanyuma nyuma yo kumuririra tukarenga ibyo noneho tukiyunga tukabana tukarenga amateka mabi igihugu cyacu cyanyuzemo noneho tugaharanira ko noneho generation cyari muto generation yacu yazaba nziza noneho n'abazadukomokaho noneho bikazaba
igihugu gitemba amata n'ubuki ntitugumye kugendera kuri generation yashize itaratugejeje heza ari nacyo mukangurira cyane abajene mwirinde kugwa mu mutego w'abantu babwira ko amacakubira ari meza abantu babwira ko kanaka ari mubi udakwiye kwana banza umenye ko ari umunyarwanda banza umenye ko ari umuntu banza bumve neza ko muhuriye ku gihugu na mbere yuko muhurira ku gihugu muri abantu cya kabiri muhuje igihugu uwo muntu rero mukwiye kuba mubana kandi ukamwiyumvamo nta kintu cyagakwiye kuba kibatandukanye ntuzigere wiyumva nkaho ufite ububasha buruto bw'abandi muri iki gihugu nawe ntuzigere wipfobya nkaho amateka yawe atakwemerera kuba ufitemo ijambo mu gihugu abantu twese turanga avuze amagambo atuma inkuba ndabindi bukubaza iki kibazo nari bugene nacyo kubajije muravuga muti umurwanda cyakuje mu ishyaka ryacu agomba kuza ataje atavuga ngaje ku revenge akwihorera icyo ni ikikorwa buri muntu wese ufite ubumuntu yatekereza none nkibaza ntago abantu baba bafitiye bitewe na politike yanyu ntago abantu baba bafitiye ubwoba bavuga batari ko aba bantu nubwo bavuga gutya bati wenda umuntu wese mu gihugu wabuze umuntu hari ubwicanyi bwabaye harimo genocide yakorewe abatutsi mu 1994 n'ubundi bwicanyi bwabaye abantu bavuga batari ko ubwo bwicanyi bwakozwe na bande ese abo bantu babara nabugizemo uruhare bari mu butegetsi ntibashobora kugira impungenge z'uko umunsi wenda DALFA Umurinzi agiye ku butegetsi yazababaza ibyo bakoze mu by'ukuri ibibazo abanyarwanda bafite ko birimo nayo mateka abantu batanavugaho bahisha mu by'ukuri ni iki murakora kugira ngo mwumvishe abantu mukomvenga abantu ko mudafite gahunda yo kwihorera cyangwa se abantu bagomba kuza kiyo politike yanyu yo mushyize imbere tumye tugiye kongera tugiye muri kiki kuko iyi ni ingingo ikomeye kuko nta nubwo ari n'abantu benshi ntabwo batinyuka kuyivugaho ni ingingo ikomeye ireba igihugu isa nkaho n'ubundi iri mu bituma abantu bavuga bati twaracecetse nituvuga ahanini ugasanga n'abashaka kuvuga barashaka kuvuga kuri iyo ngingo ariko bakabura uburyo bayicishamo ngo bayivugeho ariko nta muntu uhakana genocide yakorewe abatutsi ariko yarabaye nta muntu ubihakana hari n'ubundi bwicanyi bwakozwe ubwo rero nibwo tuvuga kuko hari abantu badashaka kuvuga ubwicanyi ariko ntago ntawubuhakana nta ntekereza ko ntawubuhakana ko bwabaye ariko nyine ariko bwarabaye niba bwarabaye rero icya mbere abantu tukwiye kubanza kumva ko umuntu ni nkundi cy'umuntu ni nkundi nta genocide yakorewe abatutsi ntikwiye kugereranywa donc ababikoze barabihaniwe n'abatari babikora bakurikiranwa barazanakurikiranwa rwose babihanirwe n'abakoze ubundi bwicanyi bakwiye kuba babihanirwa yese tu niko bikwiriye rero wambwira uti guhana kuki guhana bibaho guhana ni ukugira ngo umuco wo kudahana iyo ubaye karande ntabwo igihugu gishobora kubakirwa mu kinyoma ariko rero nk'ubu ngubaho tugeze ahangaha umuco wo guhana abantu bakoze ubundi bwicanyi uburacyakenewe cyangwa habeho ubwiyunge abantu bavuga bati ibintu byabaye byararangiye noneho ababaye ibyabaye ababikoze dusabye imbabazi ibintu bikarangiye ntibyarangira mwe ntimwabyemera bibaye hari ibitekerezo bimeze gutya ubundi daporo buriya iyo guhanwa kw'abantu buriya ubumwe n'ubwiyunge bushingira no ku butabera buriya ubutabera budatanzwe ntago nta gushobora kwiyunga n'umuntu ubutabera butabayeho ubutabera buriya buba bukwiriye hari abantu benshi bagiye bahanwa bahanirwa ibyaha by'uko bagiye bihorera n'ibindi byaha byagiye biba by'ubwo bwicanyi bundi barahari hari n'ingero zagiye zitangwa ariko
hari na mankete menshi ahari za mapping report n'ibindi bikigaragaza ko hari ni intambwe yatewe ariko hari nabandi bagikeneye ubwo butabera nabo buriya hari igice zagira nabo bakazabuhabwa ariko icyangombwa cyane si ukureba gusa guhanwa ubundi dukwiye kuba twumva ko dukwiye kuba turenga amateka yacu mabi tugaranira ko u Rwanda rwacu rwazaba rwiza duhoke abantu bakaganisha ku umwe n'ubwiyunge burambye nubwo ngo gihe akiri ingingimira mu mateka yacu n'ibyo bindi byose nibyo bitera ibyibazo niyo mpamvu tuvuga tuti muri DALFA Umurinzi twebwe twemera ko nta umunsi umwe hazabaho ukwishyura ukizana nuko ibintu byose bikagenda neza nubwo umwe n'ubwiyunge bukabaho bushinze imizi bizageraho ryari muteganya gute bizenzira mugiye mutarafata ubutegetsi mugiye mutarajya mu myanya ifata ibyemezo ni ubushake bwa politiki niyo mpamvu turi nakubwiye nti ni ubushake bwa politiki ni ubushake bwa politiki bwo kumva ko akwiye kubaho ubumwe n'ubwiyunge burambye dukwiye kuba dukumira abantu bameze nk'abatomu bashaka kugarura amacakuri mu gihugu bakwiye kuba bashyiraho gardifu ku binyamakuru bitambutsa inkuru zishishikariza abantu kwanga abandi niyo mpamvu tuvuga tuti birakenewe ko abantu namwe nyine abanyamakuru noneho namwe reka tubahe nkuko bandi bari abantu bajye babwira namwe ni inshingano zanyu zo kugumya kwamagana akarengane no kugumya kugaragaza ukuri kwibihari n'ibyabaye ni inshingano za buri wese twese erega twese ikintu twese tugamije abantu bakwiye kumva ko iyo umuntu avuze ibitagenda cyangwa ibyabaye atagamije gusubiza igihugu cyavuye ahubwo agamije ko twirinda ko ahubwo igihugu cyazashoboka kuko iyo igihugu kitubakiye ku musingi uhamye niho nahandi n'ubundi usanga ibintu bigarutse bikagira bikarindimuka none ugasanga bya bindi mwarimo mwibeshya ko murimo mwubaka noneho igihe kirageze bisubiye hasi kuko ntago mwashinze fondasiyo ikomeye niyo mpamvu n'ubushake bwa politike n'ubushake bwa politike bwa bari ku butegetsi abari muri opposition nabo ni inshingano zabo societe civile ni inshingano zayo abaturarwanda donc domaine zose ni ugufatikanya kugira ngo abantu habeho ukuri n'ubutabera burambye muri DALFA Umurinzi icyo kintu rwose tugikomeyeho cyane kandi rwose abantu ntibakajye batwikanga muri DALFA twebwe ko habaho ukuri n'ubutabera n'iterambere rirambye ibintu byacu byose twose dushingiraho ngo birambye ariko ahangaha wenda hari ikintu ngira ngo abantu banakurikire bashobora kukigeraho imyumvire itandukanye ubundi bavuga ko genocide idashoboka igihe leta itayigizemo uruhare na genocide yo mu Rwanda kugira ngo ishoboke nuko leta yari iri inyuma ubundi babashinze ibyaha nk'ibyo byo kuvuga ngo gusubiza igihugu aho cyavuye mutari muri leta mubifata gute mwemera ko ubwo bushobozi mwana bugira ubusanzwe mwabugira erega ni propaganda abantu reka bari tujye dusubira inyuma reka mbanze turebe uko bavugaga icyo bahemberaga FPR babitaga inyangarwanda si cyambere bakabita ko bashaka kugarura ubuhake n'ikiboko ko bashaka kugarura ubwami n'ubuhake mu gihugu ubwo ndimo ndavuga leta za Kayibanda n'abandi bose bagiye bagira n'icyo bashinjaga batwereraga abantu bo muri
aba FPL kandi FPL byo yavugaga byari bifite ishingiro hari hakarengane hari ubuhunzi hari ibindi ariyo mpamvu yabigaragaza ariko kugira ngo ariko hari umuntu udukurikiye ashobora guhita avuga ati ariko ibyo bintu twavugaga n'ubu turabibona ati n'ubu ubuhunzi bwari buhari bavugaga ko bagiye kubuca impunzi zihari reka ndaza kubikagarukira ndi kugira ngo dusubire inyoreza tunareve n'ibyo bavugaga ubu bihari turaza kubijyamo nuko uvuga ngo ndi kugira ngo nkwereke nyine akenshi propaganda zikoreshwa n'abantu kugira ngo bahishe ukuri kw'abatavuga rumwe n'ubutegetsi kubitagenda ahubwo bakabatwerera aha hise habi ibyabaye nuko uvuga ngo kera ubuhake n'ikiboko nibyo bindi byose nibyo byatumye aba parmi hutu nabandi bakora revolution noneho bakavuga noneho FPL yavuga iti dore ibitagenda dore impamvu dushaka ko igihugu kigaruka mu murongo dore hari ubuhunzi dore ari ibinibi bakerekana izo ngingo zose FPL yasobanuraga karengane bakerekana politike yiringaniza n'ibindi byose kandi byari kuri ko ariko abari ku butegetsi bagakoresha iturufu ya propaganda yo kwerekana ko ibyo atari ukuri kwabo bantu ari babi ko ari inyangarwanda hari indirimbo y'efe ngo batwisingegera ibyo ngibyo donko ni kugira ngo tugoneke nubwo ngo babitaga ibyo bintu byose ariko bahisha nuko igituma ababivukoraga abari ku butegetsi mu by'ukuri bari babizi neza ko ibyo bavuga ari ukuri ariko mu rwego rwa bya binyamakuru n'abandi nkaba n'abandi bantu babo nuko ngo banyuzagamo propaganda kugira ngo berekane ko abo bantu bagarushe kugarura ubwami mu gihugu n'ahita atekereza ubwami koko nongere mpeye ku mwami noneho nemere ikiboko nemere ko noneho abantu tuyoborwa ngo ubutegetsi butangwa hashingiye ku mbuto ibyo kandamiza akavuga ati nzagerageza afazari nzemera mbeho nabi umuri ubu butegetsi buriho ariko kugira ngo nzasubire muri systeme ya cyami ni ubwo buhake n'ibindi byose babatweraga donc ni propaganda noneho ubwo nicyo nshatse kugaruka noneho ubu ngubu noneho iyo turufu natwe niyikoreshwa kugira ngo berekane ko bakerekana kuvuga ati abaparime hutu emere ni dore ibindi byose dore bategwe genocide nibo bageze mu ruhare n'ibindi byose dore abo bantu barimo bavuga barashaka kugarura politike muri 1959 ya 59 yatumye abatutsi bahunga bahunga bakava mu byabo umwana watekereje uri abantu bari hano mu buyobozi umwana wakuze akumva amateka y'ubuhunzi y'uburyo abatutsi batotejwe akumva amateka y'ukuntu byagenze politike ya 1959 n'ibyo bintu byose akavuga ati abo bantu ntagaraho gushyigikirwa bakabamagana niyo mpamvu ubona baduteza abantu kuri social media bakaduteza urubyiruko akenshi ubona ko ari rwo rutwataka rudushinja rukatwataka neza ubona ko banabikangura n'abantu kugira ngo batwatake ku mugaragaro barabidukangura cyane bakatwataka kuri Facebook no kuri za Twitter bakatumenasa kugira ngo berekane ko koko mu by'ukuri tutagamije ibyo tuvuga donc ibyo tuvuga ni ukuri ariko bagakoresha te uburyo bwo kwerekana ko dushaka kugarura igihugu cyavu niba ngo turacyafite ikibazo muri amateka yacu muri amateka yacu ahahise hacu niyo mpamvu tuvuga ngo dukeneye ko amateka yacu twakwiye kuyahuriraho tukagira donc tukubaka igihugu cyacu birambabaza cyane kubona na n'isaha abantu bakiburana kuri kudeta yo muri 70 na gatatu na ubu kuri kuko tutaragaragara ukaba tutazi abantu tutari kwemeranwa kwihanurwa n'indege ya Byarimana tutari twamenya uko umwami Kigeli yapfuye donc turacyafite ibintu byinshi dukwiye kuba twicarana tukabishyira ku murongo rimwe na rimwe abantu bamwe ntibajye babyitwaza kugira ngo bagire bagoreka ibintu cyangwa abandi babyifashishe donc birakenewe icyo nari ngarutse mvuga iyo FPL yavugaga ibwira Habyarimana iti ugomba guhindura ibi abantu impunzi zirahari nawe ati igikombe cyaruzuye n'izindi mvugo nyinshi bakoreshaga abandi bakavuga bati nimubagarura bari abantu muzongera musubire nk'uko wari ubigarutseho none ubu turibaza ibyo bintu byo ntago bigihari n'abantu urumva bavuga bati mu Rwanda bagaruye ubwami ati mu Rwanda karengane karahari ukumva n'ubundi baracyagaruka n'ubundi muri bya bindi FPL yaregaga
aba yaregaga MDR ni MDR cyangwa ni MLNT ugasanga nubundi baracyari birego nk'ibyo ngibyo byongeye byisubiramo umuntu akibaza ngo ni iki gikendewe ahanini kugira ngo ibyo bintu byose birangire ayo mateka kuko abantu bashaka kwicara bagasesengura bakavuga batari ko ibingibi ndibuka hari gihe umunyamakuru yigize kwaza habyara imana amubaza ati nyakwa president wa Republika ko mu mazi myaka 19 muyobora igihugu murabona hari ikintu kidasanzwe mwaba mwarakoze muri iyo myaka mukeneye gukora mu yindi myaka mushaka kwiyamamaza yaramusubije ngo ibyo bintu zabibaza abaturage abaturage nibo baguye igisubizo muna akibaza amateka azahinduka gute y'abanyarwanda kugira ngo tuyahurize hamwe abantu babane bahuje baturanye bahuje bafite amahoro nta wishisha undi abantu bahurije niba umuntu avuza akarengane buri bose ni ngoga bagahuriza hamwe kugakemura hatabayeho kuvuga ngo reka dukingire ikibaba bamwe abandi barengane bikundi nirega nibyo nibyo byose nakubwiye FPL nta turayishimira niko yahagaritse genocide yakorewe abatutsi cyo ni cyambere tunayishimira ko yashyizemo imbaraga mu kutuma hatabaho kwihorera gukabije kuko wa mugani iyo biza gufata indi ntera abantu barashize ariko ntago bikuraho ko kwihorera kwabayeho nubwo bwicanye bundi bwabaye donko yaragerageje harimo nyuma y'igihugu gice muri ibyo bibazo hari ibintu byinshi FPL yagiye ikora rwose umuntu atabara gushima birahari ubu rwose umuntu avuze uburenganzira bw'abagore uburenganzira bw'umwana gender technology bona ari ibintu rwose byo gushimira FPL ariko icyo bita men icyo bita ipfundo rikomeye byicyo yaharaniraga ntago yagikoze uko gufungura ubuga rwa politike ngo abantu bishyire bizane ibyo bibazo bya politike byaterwaga ikibazo cy'ubuhunzi cyaterwaga na politike mbi n'ubu ngubu kikigaragara abantu bagihunga bakavuga ko bahunze politike ikibazo cyo kuba abantu bapfa abandi bakaburirwa irengero kuko batavuga rumwe n'ubutegetsi no kugahabyara imana byarabaga abantu bagafungwa bitwa hari imfungwa za politike n'ubu ngubu burabacyabona ko bikiriho ni ukuvuga ngo ibyo bintu iryo pfundo rikomeye niyo mpamvu muri DALFA Umurinzi tuvuga ngo ntago byagezwe twifuza ko FPL yateri intambwe noneho yamahame shingiro yayo na bya bindi byose yaharaniraga koko ikabishimangira koko bikaba ukuri naho abaturage se natwe bazabaza abaturage uzajye kubaza abaturage bo muri Kandungo nyine bakubwire niba batarengana uzabaza abaturage bakubitwa n'abadaso n'ibindi none byaraniyongereye maze iminsi ifasa indi ntera no sinze nzego z'umutekano hari ukuntu zacu zajyaga zikora neza iminsi yatambutse ndakimwe ariko ndi kubona muri iminsi nabwo umuntu abonereho kubakebura hari ukuntu noneho bitameze neza ubona bisigaye bigira byafashe indi ntera badasobara kubita abantu hari amakesi avuga y'abantu bafatwa ku ngufu bikozwe n'abasirikare donc ubona ko ari ibintu bitagize bitameze neza kandi rwose ariko simbura gushima ku rwego rw'umutekano ari rumwe mu nzego nziza mu gihugu zihagaze neza ariko byagera ku batavuga rumwe n'ubutegetsi tukashyira akabazo kuko barapfa bakaburirwa irengero ugasanga nta manketa akozwe ugasanga ntago ari abantu bacungiwe umutekano nk'abandi banyarwanda bose muri rusange niyo hakwiye guterwa indi ntambwe yo kugira ngo ibintu byacu byose tubishyire ku murongo ariko iki gihugu cyacu tukwiye kujya tukibanamo sinzi impamvu abantu batari bumva ko iki gihugu cyacu ni gito nkuko FPL nkuko Habyarimana yabivugaga ni gitoya rwose ntawe ubihakana ariko FPL kuvuga ati ni gito tuzakibanamo nibyo twabambwa n'iyo dushaka tuzubaka tunagere na hari hose tugere ku ijuru ariko tukibanemo ahubwo none tugomba kwiga strategy zo kukibanamo mu mahoro strategy zo kukibanamo mu mahoro n'ubushake bwa politiki no gutunganya uburyo abantu twese tugomba kurangiza ibibazo bihari mu mahorega ibibazo byacu twa ntagere ibibazo bigoherega ni ibibazo twebwe ubwacu
twakwirangiriza ntago biza ibibazo byacu ntago bizakemurwa n'abazungu ntago bizakemurwa n'abanyamerika ntago bizakemurwa na UN nkuko president Kagame ni ukunda kubivuga neza cyane ko abanyarwanda nitwebwe dukwiye kuba dukemura ibibazo byacu abirabivuga rwose kunda no kuvuga ko baharanira ishema ry'abanyarwanda nibyo rwose ni byiza turanabimushimira donc iyo ntero igigumye be ningiro no muzindi domaine zose ibibazo byacu tubirangize dialogue ukuri gushire mu biganire rega buri abantu baganire tewe ntago bishaka kwanga uzarebe reka ntangwe ngwe nkurugero tujye dutanga urugero uri facile uzarebe uyufitanye abantu akuntu ntekereza ko ushaka kubaragiranye nta muntu ubutaragize umuntu bagirana ikibazo iyo mutari mwahura abari hasi hejuru arimo aravuga ibye nundi arimo aravuga ibye abantu noneho bakagiha gati bagashyushye none ukabona nta nubwo rimwe n'imwe ukabona ntago umubano w'abantu zigerwaho ariko iyo bicaranye ku mese bigando bitangira umwe ashaka gukubita undi intebe n'undi ndi intebe ariko gahoro gahoro mugera mu gahuriza hamwe ugasanga noneho ni wanasesengura neza ugasanga mu byukuri nta kintu na kimwe mwapfaka niyo mpamvu twebwe twemera ko ukuri gushira mu biganiro buri umunsi habaye ubushake bwa politiki ari hagira abasuzugura abandi kuvuga ngo bariya n'abanyantege nke tuzagumya tubakandagire oya ntago bishoboka uyu kandagiye umuntu gihe kinini yo kwigaranzuye ahubwo usanga kwigaranzuye ntago dushaka ku bintu by'ibyo bizagira ngo twizera ko leta FPR n'abafatanyije nayo bazajya bagera bakumva bakagira ariko hari agatambwe gatoda kari kugenda gaterwa turashima nibyo muri psychological cyangwa se mu buryo mu bumenyi bw'imitekerereze ubusanzwe umuntu mumenya mwavuganye iyo ushaka kumenya umuntu muraganira kuko uko umuntu ari bigendana nuko avuga n'imitekerereze byose bihuriraho ngaho uvuga ngo umuntu utigeze umuntu ushaka kukumenya uzarebe n'umuntu mushora guhura bwa mbere mugahura mukagenda ntuzigera umwibuka mu buzima bwawe ariko mwahura mwaganira ukazagira ikintu umwibukiraho ariko bwa mbere mwarimo nahuye ukagira icyo umwibukiraho so rero no mu buryo bwo kuganira ni nayo mpamvu buriya bibaye byiza bikagira kugira ngo bigire imbaraga mu mibanire y'abanyarwanda nuko abantu bakicara bakaganira ibyo bapfa biruta icyo bapfana ikindi kandi abantu babirebe umuntu ashobora kuvuga ngo runaka ntagakora ikintu cye neza ugira amahirwe yabona umuntu umunenga nibwo abona agaciro ko kunengwa kuko iyo unenwe byanze bikunze bisubiraho ubu nkubwiye ngo izo rinete wambaye ndabona atari nziza ariko singira icyo nshingiraho naba mpemutse kuko ushobora kuba wazambaye ku bw'impamvu urwaye amaso cyangwa se ni uko wumva ushaka kwiyambarira rinete so hari ibintu byinshi ushobora gushingiraho ukansubiza ariko njye nabibonaga ko atari nziza wenda atari nuko nkunda rinete ariko wowe ukansobanura ukankumvika ukanyumvisha uburyo unazambara atari n'umurimbo ari uburyo bwo kugira ngo wivure amaso urebe nk'uko abandi bareba so ugasanga nyine umuntu niba akubwiye ikintu iri foko mu kiganiraho niko ntuhita ukijugunya kuko gishobora kuba gifite agaciro so rero ntabwo wenda mbona ko hari igihe abantu bashobora kuba bafite ikintu bizeye gifite imbaraga zikomeye ku rwego rwo hejuru bumva ko kitazigera kibarekura wenda ngo ibibi abantu bakora babibazwe ariko ntekereza ko icyaha cyose cyari cyo cyose kigira ingaruka yaba nziza cyangwa imba ariko bibaho kirazigira so rero ndagushimiye cyane ko waduhaye ikiganiro akanako nakakeregeshwa umunyamakuru abashyizeho kuko mu ihame ry'umwuga w'itangazamakuru mahame ngengamyitwarire mu ngingo ya 13 aravuga ngo umunyamakuru afite uburenganzira bwo kuvuga uko abona ibintu so tujye twibutsa n'abantu igihe bumva umuntu avuze igitekerezo cye ku giti cye ntagomba natandukiriye gusa ikiganiro nakigiranye na Mahoro Jean umuvugizi w'agateganyo wa DALFA Umurinzi ni ishyaka riyobowe na Madamu Victoire Ingabire ariko ritemerwa gukora mu Rwanda rikiri mu ntambara nyine kugira ngo ryemerwe tunasaba n'ababishinzwe wenda mu rwego rwo kubakorera ubuvugizi nk'itangazamakuru ko babemerera kuko igihugu cyacu gifite inzego zubatse amategeko yubatse neza ateguye neza ku buryo ashobora guhana umuntu uwo ari we wese wakora ibinyuranyije n'amategeko so rero numva mu rwego rwo kugira ngo abantu
ese bundi dufite igihugu gifite buri kimwe cyose tunavuga tunemera tunabona tukabivuga duti igihugu gifite umutekano gifite ibyo byose birahari abantu bavuga bati twebwe nta mbunda dufite twebwe icyo dushaka ni ibiganiro dushyize hamwe aho bantu bundi wabi mu mwanya w'iki kuko usibye kwiteranya n'abantu n'ubusa mu buryo butumvikana kunyungu wenda abantu bakwitiza abantu ku giti cyabo nyamara abantu barebeye hamwe basanga ari uburyo bwiza bunagaragaza koko ibyo urwanda rwagezeho kuko iki kintu niba tutarakigezeho ni wahoze uvuga iby'ibyegeranyo bikorwa ariko mu minsi ishize hari icyegeranyo cya house cya freedom house cyasohotse kirurwanda amanota 22 na manota ataduheshe ngo nge umwana wanjye ntago yayazana ngo tubyumve kimwe twaserera amucishaho nakanyafu amubwira n'ubutaha tugenda ku ishuri z'ikigiye wa mugani dutumye wa mugani reba nka kiracyegeranyo kiracyegeranyo wenda batarakibonye ni freedom ni freedom house freedom house ni gikorwa n'abanyamerika abantu nabakangurira kuzasoma nk'iyo report ikintu kimbabaza nuko abantu bari mu zinzego bashobora kuba batanagisoma hari kuko giteye giteye imbabazi ntabwo abantu ntabwo wakibona uri umuntu ufite ubumuntu uzi n'agaciro ko kujya mu ishuri ukiga ngo unanirwa guhesha agaciro amashuri wize kuko niba uri muri mu ba promoting a freedom uri mu Rwanda hari ministeri nyinshi tuzi zibishinzwe niba zihari hari ibigo bibishinzwe biramaramo icyo ababirimo babivuyemo bakayegura ko byaba byarabananiye kuko ntabwo ngewe umwari buriya n'umwarimu ahaye umwana wa amanota ushaka kuvuga utari ikibazo gifite umunyeshuri ariko n'umwarimu reka mugereho we nta kibazo afite mu by'ukuri abantu bakakwiye kuba bigaya wari ugikomeje nayo buriya nk'urugero njya mbona nibyo njya nenga ibitangazamakuru nakwita rwose sinatinya no kubivuga byegamiye kuri leta ahubwo bigukwiye kuba bikora mu buryo bwose bushoboka kugira ngo ahubwo nibyo byegeranye nibyo bipipire ntabyo nabonye nategereje kuba ndahane reka ndebe ko noneho baraza kugishyira ariko ntacyo bashyize babishyizeho ni ikikwereka nyine umurongo bakoreramo utari mwiza uku ubundi uyu uri umunyamakuru ko uyureba byose kandi uzari bizindi raporo zindi iyo zikiza zo kuvuga ngo agenda ruswa n'ibindi bintu byose ubona bazigize bagatumira n'abashakashatsi ariko buriya nka biriya bintu bifite impact nini ku gihugu kuko niba kuko abanye bagiye muri domaine zose mu itangazamakuru bajya mu burenga muri societe civile muri politique mu mfungwa ahantu hose bagiye hose so urumva ni ubuzima bw'igihugu so buriya niyo abantu babakwiye kwikorera icyo twakwita evaluation noneho bakisuzuma batanayikoreye bo ubwabo bayikoreye nka birabi ubundi ibigaragaza abari abo bari bo umusaruro w'igihugu nturiya noneho bakikorera icyo ibita evaluation noneho bakavuga se ariko ubu koko reka turebe ingingo imwe kuri imwe muri 2019 abantu bavuga ko bapfuye bakaburirwa irengero amankete akaba atarakozwe se koko kuki tutayakoze ngo bigaragare muri 2020 tubikore muri 2020 noneho wa mugani twizere ko noneho vena bayisenga waburi wirengero tuzamugaragaza noneho ntuza siridio dusaba umuremyi hajya we ni muri 2020 kubera ko tugira n'abantu benshi ba muri teofil ntirutwa wafunzwe wagabweho ibitero n'igice cy'abantu bakamugabaho igitero abo bantu ntibafatwe ngo bafungwe noneho hagafungwa uwo bagabye igitero na n'isaha ngira ngo mbone n'umwanya wo rwose wo kumutabariza kugira ngo azarekurwe kuko ararengana noneho akaba ari ufungwa noneho bakavuga bati reka twirinde ko ikigenye kuba utakizasohoka noneho kizajye gusohoka noneho twabikosoye noneho na bya bindi bya mbere twabikosoye noneho raporo y'umwaka washize 2019 ntize yiyongera no 2020 ngo bibe akarengane bita akibiheka noneho ubu ngubu twasiyo ni notari mu ngo twagiye nyuma y'inotari ubushize muri 2019 mu cyo cyasohotse 2019 cyangwa cyari cya 2018 kigaragaza ko twari dufite amanota 23 so urumva noneho ubu ngubu noneho ushobora gusanga noneho dushobora kuza ugasanga noneho twagiyasa nubwo ngo tujye tugerageza twikorere evaluation dom ufite abantu bajye baturenganya nibyo njya mvuga ngo duharabika ngo leta
ngo abantu bo muri opposition ngo duharabe kangwa igihugu ngo tugamije gucyangisha amahanga no kwerekana isura mbi y'igihugu nibo biyambika isura mbi none se niba twebwe tuvuga tuti umuntu araburiwe irengero nkankete zikozwe ngo ugaragaze uwo muntu uvuga uti uyu muntu yarafitanye ikibazo na Tewo bapfaga isamba none dore yamwishe none dore uwamwishe ashyikirijwe ubutabera ankete ntizikorwe urumva ngo nibyo bintu byose ugasanga uwo muntu yarari muri opposition yavugaga ibitagenda donc niyo mpamvu tuvuga tuti hakwiye kuba habaho ubushake bwa politike kugira ngo twirinde ko ibyo bintu byose biba bibi reka nta hago reka mbabwire buriba niba hari ikintu buriya nkunda kuba ndi kuvugana n'umuntu w'umunyamahanga akambwira ati wow igihugu cyanyu n'ikizo nkihuye n'umuntu nkanjye domuje ugakubitana n'umuntu mugakubitanira nko muri hoteli cyangwa muri restaurant ati mukaganiraho make akakubwira ati igihugu cyanyu ni cyiza tabantu kuko wenda atabizi udafite amakuru ati igihugu cyanyu ni cyiza ati nzazana abantu mfite nationalité y'u Rwanda nese igihugu cyanjye ubundi kizavugwa nabi nabigizemo uruhare mbwira ahantu nzungukira ntaho ntahantu nzungukira abantu mu gihe batari bumva ko abantu bagerekana ikindi nkingaro cy'abantu bajya bavuga ngo turi ibikoresho by'abazungu ubundi si umuzungu ubundi umuzungu afite impuhwe ubundi kuba tubari ni urugero nk'igihugu cy'u Rwanda kuba ese umuzungu agukoresheje akubwira ngo turireberaho akarengane karwa tushako kacika turebere tujye tubaza leta impamvu abantu bagiye wenda n'urugero umuzungaje muri iyo kade nge aje nakorana nawe singiye kukubeshya ahubwo mpamagare umuzungu uzaza akambwira tujye ndebera akarengane gakorwa mu Rwanda ukambwira nakorana nawe kuko naba ndi gufasha abanyarwanda aho naba ndi gufasha abanyarwanda bitemye inkunga n'umuzungu reka nkubwire wenda n'urugero icyo wenda nari nshatse kuvuga hari uko babyita kuvuga ngo turi ibikoresho by'abazungu abakoresha ibikoresho by'abazungu nuvuga ngo babashatse kuvuga ko donc duharabika donc turi abazungu baratutuma kugira ngo tuhararike ubutegetsi mbese dushaka kugarura imyidu mbese iby'ibihugu byageze none se niwe ushimuta abantu tubisubiza inyuma oya nicyo kibazo nicyo abantu batari bumva umuntu mubi ukora ahubwo ni bibi ni umuntu ushimuta abantu niwe mubi cyane kuko uwo nguwo ahubwo si no gukorana n'abazungu ari guha abazungu akazi badakwiye sibyo batuma babazungu iteka babona umugabane wa Afrika nk'umugabane uteye muwe wo kubabarirwa hari umuntu umwe twigeze kuvugana ni kuri Facebook turi kuganira utuye muri Australia ari kumbwira ngo twabaye nk'abaganira ambwira ati ariko ubundi kuki Afrika ntabwo yari yagera muri Afrika ambwira kuki Afrika kubera iki Afrika abantu baho mwicana kubera iki abantu banyu buri gihe ibintu byanyu bitagenda neza nyine ndamubwira nti ngerageza nyine kukwerekana gusobanura ndavuga ntari ku Afurika ntago ariko tumeze ntihari n'ibyiza dufite ntihari n'imihanda ntihari n'ibiki byose ni ibihugu byacu biragenda ntago ari ibihugu bikira ati noti tubona ibiturage tibibiyeti ni byo twere kuko itangazamakuru mpuzamahanga yatongo tujuru ryerekana nyine ko ari umugabane w'ibyo ariko ibyo babishingira heza ndio ngo ni ubushake bw'abari ku butegetsi abwo niyo batuma umugabane wacu ugumya kuba umugabane wo kugirirwa impuhwe ubu umugabane buri gihe wuzuzemo ibibazo igihe ibyo ngibyo igihe byose byaba bikemutse